Hari indirimbo nkunda ivuga ngo iby'isi Yesu yabinkuyemo. Tuyiririmbe. Ngibyi iby'isi ye ko nibagiwe akantu, iby'isi Yesu, iby'isi Yesu yabinkuyemo ko ahubwo se ko nibagiwe beat yayo? Kereka mfite nk'igitabo. Ngibyi iby'isi Yesu aha ndumva akajwi ni akazamu. Iby'isi Yesu yabi Hey, y'all, come look at this. Hari imyaka abana b'abahungu cyangwa b'abakobwa bageramo baba bafite amazi God have mercy upon us. Twita Mfite amazina nyine amabyeyi dane uzagakatinga dukomeye. Yewe, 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 sensesi rumeze. Yagiye koga mbona umuhini afite, ndavuga ni kabisa kereka niba abantu bakunda imihini minini n'imitoya. Sekura isombe. Kandi ntabwo ari umuhini gusa, ni kafirimo yaba hariya gihugu. Ntabwo asiramuye. Reka, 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 reka. Jya. Ntabwo yajyaga amara reka, ndamubaza se ko nkuha amafaranga Nzovu niba adasiramuye. Ko muhembwa. Nzovu niba adasiramuye, buriya sida yarayifashe kera. Azayifata. Kuko kurwara sida udasiramuye ni iminota, ni nko gukuza. Oya, ariko se Nahuye n'umupasitori ufite icyumba cy'amasengesho, nta torero agira, na n'uyu munsi ntabwo yigeze agira. Mbona ngiye kubona mbona arahagaze iruhande rw'imodoka yanjye. Nagiye kubona mbona moto ihagaze imbere yanjye njyanjye, mbona indi irahagaze, mbona indi ihagaze, mbona hagati havuyemo pasiteri n'ibitelefone bibiri, bimwe by'ibishinwa n'umuntu muzima. Hari ibitelefone binini by'ibishinwa By'ama iPad. usanga ari binini cyane cyane. Mbona bamuhereje telefone, naho we ntagira imodoka, afite protocole ya moto imbere y'ikigabo yarindagije kidakorera urugo rwe, kiri kimugenda imbere n'ikindi kimugenda inyuma, nawe ari aho. Icyo na Yewe, uko nitwa? Mwitwa bande? Nitwa Sipiransiya Nyirangombe. Abana bakiri bato b'abakobwa baterwa inda bakiri batoya, batarageza ku myaka 18. Iki kibazo cyo ukibona ute? Giterwa n'iki? Ntibakora ibyabo. Hari uwo ntunze se? Hari uwo ntunze? Igihe bafite ubushyuhe se wababwira ngo ntibagumaho bakakwemera? Bariya bakobwa Abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Uranseka iki, mwana wa Kasiyani? Yinseka, ejo bundi nzabona nawe utwite. Have nosiya yimbwira ngo. Guhamba no gushyingura bitandukanira he? Gushyingura ni mu cyubahiro nk'uko tuzashyingura uyu nguyu. Guhamba tuzahambuye wowe, ntugasuzugure. Kandi iyo mbonye umukobwa, ibyo ni byo. Moteri irahaguruka, nkabwa Imana atatoka buryamyeho gatoya. Nyarudindi, checking a microphone, checking a microphone. Acike cike. Check one two one two. Alo. Ubundi uravuga ngo check one two one two. Cuko jya cuba tu. Njyewe Yesu ndi kugenda mubona mu byo ndi. Yesu wamubonye yaka, Yesu wamubonye. Haleluya. Jesus, j'ai vu Salut Marie Dodi. Kanyobya, wambabariye.